Nzagukorera ako washatse. Ngewe uyu mugore. Ishyano bazanye hano kuko ni bwoko. Aho tugende nshinze kama. Aranyerera gute? Yewe, biri kubera mu rugo rwanjye ni ibiki? Abantu Wowe. bitwa. Ngo ninde wazanye hano? Ninde ngo wazanye hano? Ninde wazanye hano? Ninde? Nshinze. Uje hano. Uje hano ute? Umugore. Ugarutse hano ute? Wowe tuzi umbwire. Nagukubita Tuzi umbwire. zikakumira. Ugarutse hano gute? Sigaho nawe. Chérie, sigaho. Ngo ndi ngo ndi. Umugore ngiye Ibi kumwica. ni iki ako? Umugore ndamwica. Njye ntabwo. Umva. Kwiyamye. Nyumvira rero. Kwiyamye. Ese niyashinze burya ngo ni wa Dore ni mugore wa wundi nakubwiraga wa mbere. uri kuza. Ni uyu nguyu. Soni. Chérie, bite se wiriwe? Wandeka. Ndaguhitana. Wandeka. None se nshaka nkubita. Ahubwo reka nisekere. Murekura. Chérie, tumuseke. Murekura. Tumuseke. Nkubita. Ngandekura, ndekura. Tumuseke. Ndekura. Sigaho se nawe. Mubona we. Musigeho mwese. Sigeho mwese. Urambona igisonga. Yambaye n'ingofero yanjye. Ntabwo. Si kuko iri ishyano uwakeye. Kutagiraga amahane nk'aya. Uriya ni umugore wawe. Kabishwe. Uriya ni umugore wawe. Umugore wanjye rwose. Urimo uraseka nase. Urimo uraseka. Ndaseka cyane rwose. Ntabwo. Uyu ni uwanjye. Ngarunda kure. Nta burakari mfite. Muvane, muvane yanjye. Genda, genda. Sohoka hanze. Aho ndi. Sohoka hanze. Ariko urabizi. Sohoka. Banza nyenyere. Sohoka. Tubonane sha, uranza gusohoka njyanza. Mbo. Sasa rero mva madamu. Ntakoreho naza kuko. Ukuntu gahunda zigiye kugenda, musijya muticara. Ariko se noneho ndabikizwa n'iki ibi bibazo? Mva utuze. Nanjye ndasimba. Mu gahunda ukuntu zimeze. Nta soni. Ndabona uyu mugore kureka urugo byaraye. Nta soni. Haguruka kw'imbere. Urabona njya. Intebe. Usanga niwo munteje. Hagurukira ku ntebe. Mvaho, genda. Kagarukanye imbaraga Ntabwo nyinshi. njya. Kugarukanye imbaraga nyinshi. Ni wowe unyoneje uno mugore. Muguteza ibiki? Muguteza ibiki? Mvaho, mva hejuru. Mva hejuru. Mureke twumvikane. Mureke Mva hejuru. twumvikane. Nkubita sura. Urumva nakugwa. Mureke twumvikane. Mvaho. Mureke twumvikane ariko. Mwumvikane iki? Ashaka Mureke iki? twumvikane. Noneho mbwira. Mumbabarire. Mbwira. Cyanteza ibibazo mu rugo. Mbwira. Cyanteza leta. Mbwira nyine tubigenze gutya. Mumbabarire. Mbwira. Mumbabarire. Tubigenze gutya. Izi gahunda iriho. Njyewe mbabwiye ko noneho urasanga niba ari ishyano waje gushyira hano. Kamubwire. Ntabwo nabyumva, rirasohoka. Kamubwire ukuntu gahunda zimeze, urabyumva? Nta soni. Niba wumva udashaka kuva hano, gahunda igiye kubaho. Amubona. Ngiye kubareka. Utureka, utureka. Umva. Iki? Mumbabarire, mumfashe, ntabwo ushaka kuva muri uru rugo. Ntaho, ntaho mva. No, ntacyo mbwira. Ntabwo ubyemera. Ntacyo uri bumbwire. Umva mbanze nkubwire. Arankubise. Ndagukubise. Ntabwo ari wowe. Sigaho. Ntabwo ari Ariko wowe. umudamu. Ntabwo ari wowe. Mudamu, urareba wankubita ukankubitana na chérie wanjye. Ngo nande, ngo nande wongeye Umugore. ubwo bugoryi bwawe, nta soni. Umugore Mvaho. ndamuhitana. Ni mu Rwanda. Nindakara birahita biba bibi. Nta n'isoni. Ndakare. Rakara. N'ijambo nari ngiye kukubwira ntarivuze. Ngaho vugishwa twumve. Ngiye kukubwira ijambo. Rimeze gutya. Kandi ugomba kuryemera. Nta soni. Nawe ugomba kubyemera, ariko uyu ni iminsi mike tugiye kuba tumuhaye. Meze ite? Iyo minsi imeze gute? Ni ukuvuga ngo iyi nzu yanjye nawe ifite ibyumba bibiri. Umwe azajya muri kimwe n'undi ajya arara mu kindi, ariko amezi uzahaba ni 4. Hey. 4. Ye. Wagarutse se wivujuze byibura Baje kubyara? kugira gute uvuze? Azamara amezi 4 ariko. Ntabwo Reka ariyo bishoboka. tumuha. Ntabwo bibaho. Reka tumuhe. Wowe urabyangura inka. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo waba. Wande kwe nka kwe. Twabanye, twabanye. Wande kwe nka kwe. Kandi Wande kwe nka kwe. mukundwa, Wande. mbabarira unyumve. Wande. Urabizi, ariko ntuze kunkuraho inshinge nshinze hano mu rugo. Mbabarira unyumve. Ngishinze uri Wowe kubona. wowe ntacyo uri Mwanja bukore. mugira ngo ni impyisi. Mwashami ariko wande kwe. Ariko duhe akabuga gato mbere. Wambabariye ko wanyumviraga. Duhe akabuga gatoya nkwere kuko nkugenza. Abadamu noneho. Ubwo uvuze ngo iki? Ngo bigiye kugenda gute? Abakizwa Ngo n'iki? bigiye kugenda gute? Uradukizwa n'iki? Uranyumva? Ehe. Uyu niwe mugore nsigaye mfite, nsigaye numvikana nawe. Mama Urabyumva we. neza. Murumvikana mbese? Niwe tugiye. Kubana, ariko turabanza twumvikane neza gahunda Ntabwo nshaka kuguma hano. z'uburyo ugomba kuba aha ngaha mu minsi mike. Condition, hey, ni condition. Ariko uravuga ngo ajye aze kuba hano, urebe umuriro usanze hano. Ko nawe Urabona aho ko nawe azajya kangahe? Oya, mushobora No, kuzumvikana. urabona azahise Mushobora kuzumvikana, buriya afite akababaro Cyakoza kenshi. niba ushaka ko urugo rwawe uzasanga rwahiye, umuharekere, nta No, kibazo. umva. Oya, umva, mwihangane. Witwara cyane, tuhatwika. Mumbabarire. Tuhatwika. Mumbabarire. Nta Ndabasaba. kibazo. Ariko nanjye mumpa Reba amahoro. icyumba hariya ni Nanjye mu byombo, mwampaye ni mu amahoro ki? ko Abandi ese ubu muragira ngo mu nzabigenze ni njye? Ntabwo mu cyumba cyawe. Nzabana namwe mushaka kumpitana cyangwa nzigendere Bashaka hakiri kare? kuguhitana, byose ntabwo ari wowe. Nzigendere hakiri kare. Mwatinze. Byose ntabwo ari wowe. Ariko Watinze. umugore wa kabiri niwe tugomba kuguma tubana. Ngwe Eh, ngo iki? Nta n'indi gahunda ihari. Ni wowe. Wowe ni muri kiriya cyumba uzajya urara kiriya. Mbese. Uyu nawe tuzajya turaranamo hariya. Mu cyumba cyanjye? Cyawe ni iki? Kiriya cyumba ngwiki? Ese noneho Ndakubwiye ngo wabaye uri kumva neza? Usigaye warariye amavubi. Ntabwo ashobora kunjyana Ibyo mu umugabo cyumba. wanjye yavuze wabyumvise? Chéri, musobanurire. Ibyo umugabo wanjye yavuze wabyumvise? Nuzajya muri kiriya cyumba uhita usohoka ugende cyangwa nkwereke. Wumva ko akwemereye, arakwemereye. Anyemereye. Arakwemereye, arakwemereye. Kandi mugabanye urusaku. Njyewe urabizi ko Hano ntabwo gukubita ukubita, sibyo? ntabwo ari Urabizi ko ntabwo ukubita. Ni Ntabwo umuntu, ntabwo ntabwo nakongera kugukunda utabona ngufata gutya. Chéri wanjye n'uyu chéri, ariko se baranyishe none uri mu Ubundi ndumva. Aricana, aricana none, aricana. Nta muntu uri bwongere kurwana, nta muntu icyumba cyawe uraza aho kiri, icyumba cyawe uzi icyo naguhaye wakibonye. Ibintu bimeze nk'ibishuri. Icyumba cyawe naguhaye Wowe wakibonye. ntabwo ushaka kwica abantu. Reka nyine Cyane. mbere Wabaye kubona wakibonye. ibishuri nyine nkwereke ukuntu tugiye kubyanzura, sibyo? Mujye kubyanzura mute? Nyine nkwereke ukuntu tugiye kubyanzura. Mujye kubyanzura mute? Finarama, ndakora kugira Si ngo ibi ujye ngibi kubyanzura. uzajya, si ibi uzajya jyana, jyana. Erega nawe ntabwo yoroshye, ari wowe ari we ntimworoshye. Akira, jya mu Hariya. cyumba, jya mu cyumba aha niho uzajya urara. Ntugereye. Aha niho uzajya urara ugeze amahirwe, nta soni. Chéri, mukingirane, mukingirane. Kabakingirane. Ntagenda. Kwahariwe. Agumemo, nitukugira nimwe uzajya tuguhuzanira uturyo, turebe ko wazana amagufa. Turakugirira ikigongwe utabura aho uzajya urara warangiza. Ibi bintu byose Kumayo. ni wowe ubiteye byose. Chéri, mbabarira, nari narabikubwiye na mbere y'igihe ngo uzampe akantu nitubona dutunguye agarutse, sibyo? Ihangane, ihangane rwose, ni umuntu nk'abandi. Ntabwo ari agaciro. Nawe hari ibibazo ushobora kuzahura nabyo ugafashwa n'abandi batari twewe. Ihangane rwose, ihangane, kandi urakoze kuba umwakiriye. Ibintu ni umutekano ubu ngubu, gusa ndabizi ni intonganya nyinshi, ariko ntabwo byoroshye. Ese ni ibiwanzaniye? Ihangane, bizarangira. Ese bizarangira? Bizarangira, si tumuha amezi 4? Amezi 4 azarangira. Bara amezi 4. Ihangane pe, kandi umbabarire, nanjye nshyira mu gaciro. Reba ukuntu yarangiza. Ihangane pe, nabibonye yakuhemukiye, yakubangamiye, ugoza ryanjye rwose. Mpobera umbwire nanjye ko mbabariye, sibyo? Umuntu amezi 4, uyu mukino ndaza kuwukina neza. Wa mugore we, ngiye kukwereka ko ndi umugore mukuru muri uru rugo. Ibyo kuba nabyara wese ubwe n'iki kubyara, ari njyewe ari umugabo, nta n'umwe bibuza kwipimisha pe. Nabwirwa n'iki ufite ikibazo? Ariko ndaje mpangane nawe ubone Loveness wa nyawe, nta soni. Loveness, Loveness. Mwambaza icyo? Ariko wowe ntabwo mwashyizemo hano ngo ariho njya. Umva kandi ko numva ugifite agasuzuguro, eh? Ko se wa mugore we none ako gasuzuguro nakiki? Umva we, hari ibyo nshaka kukubwira. Ntabwo wankingiranye se? Kanga ukingurire nyine tuvugane, ufite byawe utangiye kunkingirana se ari wowe vuba. Ntankingurire. Kingura nyine ubwo ngubwo se imu gukora imana nyagasani. Egera hano nkubwire. Mushaka iki se noneho mungambaniye bingana iki? Ntabwo tukugambaniye kuko ntabwo tugiye kuguhitana. Bamubwire ibyo ngiye kukubwira urabyumva. Mbwira nyine ndi bwumve. Uje muri uru rugo wasanga undi mugore, yego. Ikintu ugiye gukora ukagenderaho ni ibintu bibiri: guca bugufi muri uru rugo, ukagendana na mugenzi wawe neza, mukamera nk'abavandimwe, yego. Uri kubyumva? Ntabwo uri kubyumva? Ndakumva. Mbo icya kabiri, kujya mwuzuzanya muri byose nk'abantu bari mu rugo rumwe, yego. Ibyo urabyemera se, cyangwa biri guca mu gutwi kumwe bigahinguka mu kundi? Ndi kukumva. Uri kunyumva? Niba ubyemeye rero, twaguhaye amezi 4, kandi witwaye neza amezi 4 yanarenga. Ntabwo bishoboka. Arenga ajya he? Amezi 4? Kwanza ngiye no kubihindura.